Banyarwanda ndetse Banyarwandakazi, reka mbasuhuze, mbifurize kugubwa neza no kugira ibihe byiza ndetse n'amahirwe mu byo murimo byose. Iyi foto twihuse cyane murayibona. Aka kazu nk'uko mukareba, murakareba, aka kazu murakareba. Nagira ngo mwitegereze neza uburyo gashaje. Nk'uko mukabona gashaje, ntabwo nzi niba muri kukareba neza. Hafi yako hari ikintu kimeze nk'isoko. Aho mureba iyo foto, uko muyireba uko nguko, iyi nzu mu bintu urota, mu bintu ushobora guca impande, mu bintu utekereza kuzinjiramo, ntuzigere ugera muri iyi nzu, kuko iri ni irimbukiro. Icyo mwita, hari ahantu mwumva ngo kwa Gacinya, hari aho mujya mwumva ngo runaka ngo aha nta ngo hicirwa abantu cyangwa se ngo hakorerwa ihohoterwa riteye ubwoba. Iyi nzu ndagira ngo uyitegereze. Urabona nta madirishya arimo, nta mashanyarazi arimo, ni inzu imeze nk'igihuru. Iyi ntabwo, reka two kuyita inzu, ahubwo nk'uko mukareba, reka two kuyita inzu, tukite iki gihuru. Nk'uko mukireba, ariko mukireba kimaze kumira abantu, kimaze gutwara abantu bamaze kuburirwa ako kantu mureba gutyo gusa. Aho hantu mureba, urwo rugi mubona rwamenetse rufite andi mateka yarwo, ariko nagira ngo basi mbatwareho gatonya, mbereke ubwicanyi bubera muri iyi nzu. Iyi nzu niyo ya mbere iteye ubwoba mu karere, mu ntara y'Uburasirazuba. Iyi nzu mureba niyo nzu ya mbere iteye ubwoba mu ntara y'Uburasirazuba. Uraza kwibaza ngo iberamo iki? Iyi nzu iteye ubwoba bitewe n'amateka ifite. Ndagira ngo mbabwire abantu na munkurikiye, hari ibintu tugenda tuvuga duti abayobozi tubana ba mudugudu bano na bano, bano na bano, ni abantu bo kwitondera. Twese turabizi neza ko abenshi mu ba executive bari abasirikare babaye aba retired cyangwa se basubijwe mu buzima busanzwe, bahawe iyo mirimo kugira ngo babashe mbese babashe gukontorora icyo nakwita umutekano cyangwa se sécurité y'igihugu. Bakoresheje aba executive baba bano baba retired, babazana mu mirimo y'ubu executive. Abenshi, 90%, ni abasirikare b'abademobe. Noneho rero reka nkujyaneho gatoya, ubanze wumva aho iyi nkuru yaturutse. Umuntu yanyandikiye arambwira ati: "Udutabarize hano mu murenge wa Tabagwe, akagari ka Gitengure, akagari ka Gitengure, umudugudu wa Nyagasigati. Hari umuyobozi w'umudugudu witwa Ruzibiza Jean Nderakurwa, afite ivangura ry'amoko ku buryo nta Mututsi ukora irondo, ngo Abahutu nibacyubake nibo bagisenye." Reka mbanze nivugire ku iki kintu. Uyu mugabo witwa Ruzibiza Jean Nderakurwa uyobora umudugudu witwa Nyagasigati, ngo nta mu iwe, aha ni mu karere ka Nyagatare, umurenge wa Tabagwe, akarere ka Nyagatare, umurenge wa Tabagwe, akagari ka Gitengure, umudugudu wa Nyagasigati. Uyu mugabo witwa Jean Nderakurwa ngo iwe nta Mututsi ukora irondo, nta n'utanga amafaranga y'irondo. Iyo ubajije ngo kubera iki bo badakora irondo, aravuga ngo Abahutu ni mwebwe mwagisenye, kuko Jean Nderakurwa uyu ni Umututsi. Njye narababwiye na Aristide, kuba nakwitwa Umuhutu, ukitwa Umututsi, umuvandimwe akitwa Umutwa, tukabana mu mahoro, ubikoresheje mu buryo buri irigo akajyanwa mu nkiko, nk'aba ba Jean Nderakurwa bakajyanwa mu butabera, byaba byiza kuruta kuba wabihagarika, nyamara mu kwa kane abantu bose bakazacurika umutwe ngo bari kwibuka Abatutsi. Mbivuze nk'umuntu, nunasakuza usakuze ku ruhande rwawe, kuko uri kundeba ntacyo wangira. Hari ubwo mbeshye? Aho kugira ngo mbikoreshe nk'aba ba Jean de la Croix, mujye tujye twirirwa ducyurirwa nk'Abahutu sha. Sinzi icyo narenzaho, ariko icyo mbabwira, nsaba ko nsigaza Ubuhutu bwanjye, ugasigaza Ubututsi bwawe, tukabana duseka tunezerewe. Ubikoresheje yazinze umunyi uyu, tugahita tumubwiza ukuri twese, kandi ibyo tubyihorere. Yavuze ngo nta Muhutu worora inka, agashyirahamwe kabo karazibaka, agashyirahamwe kabo karaziba. Aba bantu bori muri uyu mudugudu ngo bafite akagurupe. Abantu mucunga nk'akarere ka Nyagatare, mwakabaye mujya muri ibi bibazo. Bafite akagurupe k'abantu, iyo Umuhutu yagize gutya akiyororera, kubera ko mudugudu niwe abaziranye na defense cyangwa se ushinzwe umutekano, abaziranye na DASSO, abaziranye n'abo bose nyine, bafite akantu k'akagurupe k'uburyo bakora umukwabo, inka bakazitwara, bakaziba. Nta Muhutu uba mu buyobozi bukuru bw'umudugudu, wenda ngo ube nka miturire, ube nka mutwarasibo, ube nka defense, ube nkande. Aho ngaho ni Nyagatare, umudugudu wa Nyagasigati. Arangije aravuga ngo ubu tuvugana Abatutsi bemerewe gukoresha akanyanga mu bukwe bwabo no mu byago byabo, ariko Umuhutu ukanyweye byasi gusanga kaguhumuraho, nubwo waba wagize umwaku, umuntu wagasinze akagucira icanjwe rikakugwaho, kanyanga ikakunukaho, baragufunga. Nyamara Abatutsi iyo ugiyeyo nizo bakwakiriza nk'umushyitsi, iyo bakoze ubukwe nizo bahereza abageni bakuru cyangwa se abakwa n'abakwebwa, niba ariko bavuga, igihe bapfushije izo bafatiraho agaheza igihe bategereje guhamba umuntu wabo. Nyamara Umuhutu ngo ugize umwaku kakamunukaho ka kanyanga waragi, ngo baragufunga. Amafaranga leta isaba iyo ngiyo, bya bindi byo kuvuga ngo irondo ry'ingo, amafaranga y'isuku, amafaranga y'ibishingwe, amafaranga y'umutekano, mw'aka kadugudu mwumva kameze ukwako, ayo iyo misanzu ya FPR ibiki n'ibiki bitangwa n'Abahutu gusa. Aya ni amakuru yizewe. Mbese ni bibi ku buryo asambanya umugore w'umugabo, umugabo yavuga akamugerekaho ibyaha bya jenoside agafungwa. Dutabarize kuko aturembeje. Uri kubyumva? Uyu mugabo witwa Jean de la Croix mw'uyu mudugudu cyangwa se mu karere ka Nyagatare, abamuzi cyangwa se ubuyobozi bubishoboye, ngo ntabwo tuhamagara RIB z'iyi ngiyi kuko usanga ari bene wabo. Ndavuga RIB z'i Kigali, za zindi zitazi ibyo mu cyaro, zimwe zirenze zizamukana amakomvoyi zigiye gufata ikihe. Uyu mugabo urumva ko asambanya abagore b'abaturage, hagira ugize ngo arakopfoye ati yatutse Umututsi, ati yatutse umucikacumu, ishyano rikaba riraguye. None umuturage yagize ubwo ambwira ati nyamuneka dutabarize kuko uyu mugabo araturembeje, atumereye nabi. Yampaye nimero ye ya telefone kugira ngo umenye ko nanayifite wa mugabo we. Akoresha 073 99 46 38 3, 073 99 46 38 3. Uyu yitwa Jean de la Croix, afite na MTN ya 078 23 09 46 5. Uwo ni umugabo witwa Jean de la Croix. Noneho aherutse kwicisha umusaza witwa Bihira. Amuziza umugore we n'ubundi basambanaga. Kandi igisekeje ngo ni Umututsi mwene wabo. Uwo musaza witwa Bihira nawe ni Umututsi mwene wabo. Arangije amuteranya n'ubuyobozi, amwita umuforoderi wa kanyanga, arapfa. Habe kugira ngo ubuyobozi bw'umurenge cyangwa polisi, nta n'umwe wahageze yishwe, nta n'icyo bavuze uyu musaza yishwe witwa Bihira w'umucikacumu, yishwe na Jean de la Croix. Ariko yaba ubuyobozi bw'umurenge, yaba polisi y'umurenge, yaba DASSO, yaba inkeragutabara, nta n'umwe wageze ku kiriyo cy'uyu musaza ngo agire n'ijambo ahavugira nihanganisha abasigaye. Abaturage barahambye ngo birarangira. Yishwe na Jean de la Croix. Muzehe Bihira yishwe na Jean de la Croix, nguwo numva wigize igitangaza. Aka kazu rero nahoze nkubwira, hari umusaza w'Umuhutu bafungiyemo. Arangije uyu musaza yari yamaze kwinywera imbandure, yari yinywereye kanyanga iva mu Bugande, ariya za ntungamo ya danje irenze. Ngo arangije ngo hariya mureba aka kazu mureba ahangaha muri kureba, ngo ni agakopese ngome karabarara barimo bashaka kumwinjiza mu mwobo. Buriya harimo cave mw'ako kantu. Ngo agakopese ngoma turumbukamo yirukanka, baravuga ati: "Muzese ko twari tuzi ko yasinze, bigenze bite?" Ako kazu muri kubona imbere yanyu aho mubona hashenyutse, ni muzehe wahakubise imigeri, akugi karamenagurika. Rero RIB cyangwa se ubuyobozi namwe mwamena ubumwe, uyu mudugudu utandukanye n'imidugudu yose iri mu Rwanda, uretse ko byose ni kimwe n'ibyo bibari mu mitima, na cyane cyane aba Batutsi mwumva abenshi, abo bari mu buyobozi, abenshi muri bo ni abagome. Umva uyu mugabo ngo ubu noneho iyo bashaka kukwita Umuhutu amwaka gace, ya makode yagarutse, bakwita Umurera, kabone n'ubwo waba uturuka i Kigali, kuko hatuye Abahutu benshi baturutse za Ruhengeri mu karere ka Burera. Iyo bashaka kukwita Umuhutu baravuga ati: "Umva sha, Umurera." Bahita bakwita Umurera. Ni hatari. Angela arambwira ati ubu tuvugana hari inshoreke ye yitwa Kagoyire, ari nawe wiyicishirije umugabo bamunigisha Gashabazi. Uzi ko ari we ushinzwe imibereho myiza y'abaturage kandi atazi gusoma no kwandika? Kugira ngo umenye ivangura riri muri aka gace, uyu Kagoyire ngo n'izina rye ntazi uko baryandika. Uyu Kagoyire ngo nta nubwo azi no gusoma Imana cyangwa se Yesu, ntazi gusoma ibyo bintu. Kandi iyo bagiye mu rusengero afata Bibiliya, avuga ati: "Turambure muri Matayo," usanga nawe yarambuye. Ariko abantu mumwegereye, abantu mujye mumwegera, muzacunge murebe iyo bavuze muri Matayo ko cyangwa se mu Itangiriro, Itangiriro bishobora koroha, mujye mureba iyo basomye muri Zakariya cyangwa se mu Batimote, mu Batesalonike cyangwa mu Byakozwe n'Intumwa, muzajye mureba murebe ko ariho yarambuye. Ushobora gusanga bavuze mu Byakozwe n'Intumwa, ugasanga umukobwa yibereye mu Byahishuwe cyangwa se yibereye muri ba Timoteyo ba mbere cyangwa ba Petero ba mbere. Ntabwo azi gusoma no kwandika, ariko niwe ushinzwe imibereho myiza, just kuko bafite uburyo babigenza inyuma y'amashoka. Jean de la Croix ushyira ubuyobozi cyangwa se ushyira mu buyobozi abo basangira uburiri gusa, kandi batazi no kwandika yewe no gusoma. Ngo aha uyu mubyeyi ariko bambara babaye, ngo aha ngo shenge bavuga ko ngo nta rukwavu ruyobora inzovu, cyakoze yaba bayoboraga ibyo bashaka ariko bakaduha amahoro tukishakishiriza. Uzi ko twegereye umupaka rwa Matunguru? wa Uganda n'u Rwanda. Ariko batega abagore bavuye guhinga i Bugande, bavuye gupagasa, bakabasaka kugera ubwo ashyira n'intoki mu bwambure bw'abagore, ari kubasaka za kanyanga. Urumva ibibazo bihari? Ngo nyamara ikibabaje ni uko Abatutsi bene wabo, yahise ampa n'urugero, uwitwa Mitari mwene Nsezeye na Mugisha w'Igicwamba bacuruza kanyanga ku mugaragaro. Urumva uwitwa Mitari mwene Nsezeye n'uyu mugabo witwa Mugisha wa Gicwamba bacuruza kanyanga ku mugaragaro, nyamara uru rugabo rwitwa Jean de la Croix rugasaka abagore mpaka no mu bwambure bw'abagore, rushyiramo intoki ngo ruri gusakamo kanyanga. Urumva rumaze kwicisha abantu bagera ku 8, babicira mw'aka kazu naberetse. Rufite ivangura ryo ku rundi rwego kugeza ubwo abaturage bagera ubwo binuba. Ejo bundi nibarukubita ifuni RIB ngo bishe umucikacumu, igihano cy'urupfu nibyo, ariko mujye mubanza mushake amateka y'umuntu ameze ati. Hari abantu bakoresha ibyo bintu, narababwiye, hari abantu babifitemo inyungu, ubututsi bwabo babufitemo inyungu, ubucikacumu bwabo babufitemo inyungu. Nk'uyu mugabo witwa Jean de la Croix mwagize umuyobozi w'umudugudu, ariko ari umugome bingana gutya. Banyarwanda, banyarwandakazi, na Aristide nakubwiye ni intuma nzagutumikira. Gusa twagira ngo tumenyeshe RIB mu buryo bwo kwirinda icyaha cyangwa se ko hazaba icyaha bivuye ku kuba abantu bataravuze. Nyamuneka, nyamuneka, uyu muntu mumushake, mumuwaninge, mumuhe gasopo. Bitabaye ibyo ifuni iravuga. Mbivuze nigendera. Uyu nguyu abaturage barahangayitse, na cyane cyane Abahutu b'i Nyagatare barakandamijwe mw'aka gace. Ni Nyagasigati, nababwiye umudugudu ni Nyagasigati, umuyobozi w'umudugudu yitwa Jean de la Croix, nimero ya telefone nayibahaye. Uyu mugabo arakabije gusambanya abagore b'abandi, arakabije kuryamira no gukandamiza Abahutu. Ubwo rero ejo nibamukubita ifuni ngo bishe umucikacumu kandi ari we nyirabayazana. Bityo nitwa Aristide, nkunda u Rwanda ndetse n'Abanyarwanda. Ubuhutu bwanjye nta nicyo buntwaye, kandi nawe ubututsi bwawe ntacyo buntwaye. Ikibi ni ababikoresha nabi nk'aba ba Jean de la Croix, nibo batera sitani mu bantu. Imana y'amahoro ibane namwe. Ndagushimiye kuri wakoze subscribe. Ngaho gubwa neza, bye bye.